Ni nyuma y'igihe kirekire Nsabimana Leonard wari wamamaye nka Ntandambara cyangwa se nk'uko bivuga mu Kigoyi nka Ndandambara, atakamba agaragaza ko umuryango wa RPF Inkotanyi utari kumuzirikana ngo nawe ahabwe ingororano ku bw'indirimbo ye yahimbye ikunze kwifashishwa mu bikorwa byo kwamamaza Perezida Paul Kagame. Kera kabaye nawe yagororewe nk'uko mugenzi we wahimbye Azabatsinda nawe yabashije kuba yagororerwa. Ni nyuma y'uko rero Ntandambara yaramaze kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga rero ubwo bagororeraga uriya mubyeyi nk'uko tugiye kubigarukaho kugira ngo mbibutseho gatoya, avuga ko nawe yakagombye kuba yararebwe icyoroshye nk'umuntu wahimbye indirimbo ikaba hiti y'igihugu cyose ndetse igakundwa cyane kubwo kwamamaza umukandida we akunda cyane His Excellency Paul Kagame, gusa bikarangira atagororewe. Nawe rero akabona uriya aje ari mushyashya yangiza akagororerwa. Ntandambara rero nawe yahisemo guhita asaba ubugororerwe. Mu butumwa yanyujije ku mbuga nkoranyambaga ze, Ntandambara yagaragaje ko ari mu byishimo yuko nawe ahawe ikibanza giherereye mu ntara y'Iburengerazuba, akarere ka Rubavu, umurenge wa Rubavu, akagari ka Gikombe, mu mudugudu wa Rebero. Nibwo rero yanyujije ubutumwa bwe kuri X mu masaha ashize. Ntandambara kandi yaboneyeho gushimira Perezida Paul Kagame n'umuryango wa FPR Inkotanyi ndetse abizeza gukomeza gukora uko ashoboye akorera igihugu. Ati dore indirimbo Ndandambara impaye ubutaka ku butaka bw'u Rwanda, nkurikije ubuzima bubi nabayemo ku muhanda, mfashe uyu mwanya ngo nshimire nyakubahwa Perezida Paul Kagame n'umuryango wa RPF Inkotanyi, kandi mbizeza ko nzaguma gukorera igihugu mu bwitange uko nshoboye kose. Iri ni ishimwe Ndandambara ahawe nyuma y'uko mu minsi ishize yakunze kugaragaza ko yatereranywe agahora asaba ko bamureba icyoroshye bakagira ikintu bamugenera bitewe n'iyi ndirimbo ye Ndandambara yaciye ibintu kuva mu 2017. Abantu benshi bakomeje kugenda bamukritika bavuga ati ibitekerezo bimeze bite. Nacyo tugiye kuza kugarukaho mu kanya turebera hamwe ese byari bikwiye ko Ndandambara ahabwa ubufasha ari ubyisabiye cyangwa se yari gutegereza koko nimba ibyo yakoze babonaga ko bikwiye kandi bigomba guhabwa agaciro akabasha kuba yagororerwa. Nimujye kure turuzi buze kurebera hamwe byose n'ibyishimo afite n'umuryango wiwe, ibyishimo bose bafite no muri karitsiye atuyemo uko byifashe ngo ni gute. Gusa ndabizeza ko mumeze neza aho muri hose, mbabwira nti mukande subscribe, ubundi mukande like, mumanure ibitekerezo byanyu uwo munsi turebe ko iyi channel yacu yakubura umutwe. Murabizi ko twari tutangiye gukora neza cyane, abantu bari bayikurikirana bwa mbere, gusa iyi ni ya kabiri nyuma y'uko iya mbere igize ibibazo. So rero tukande subscribe tuye niba twayigeza ku muvuduko nk'uwo yari iriho bwa mbere, ubundi tukomeze twibanire. Hanyuma rero uyu Ndandambara ibi byose yabivugaga bitewe n'uko mugenzi we Beata Musengimana nawe wahimbye indirimbo Azabatsinda Kagame yakoresheje mu kwamamaza His Excellency Paul Kagame mu matora yashize, nyuma akaza guhabwa ingororano irimo inzu, inka n'ibindi, abana be bakaba bishyurirwa n'amashuri. Ni ibintu byababaje rero Ndandambara, gusa abantu bakomeje kumugira inama ko akwiye gutuza agategereza ko nawe igihe cye kizagera agahabwa ingororano ye. Hanyuma iyo ngororano arayihawe. Nibyo navugaga rero, uyu mugabo akimara kubona ko mu Beata bamuhaye inzu, abana be bakishyurirwa amashuri n'ibindi, bakamuha inka ndetse n'ibindi, uyu mugabo nibwo yagiye kuri Instagram, ku rukuta rwa X yahoze ari Twitter, muranyihanganira nari nshyizemo Instagram bitewe n'uko ariho twahoze turi live. Hanyuma rero uyu mugabo yaragiye yandika amagambo akomeye cyane avuga ati nanjye mwakagombye kuba mungira icyo muntekerezaho, kuko nanjye nakoze hit y'igihugu cyose, abantu barayimenya kandi banarayikunda bitewe n'umudundo ifite ndetse n'amagambo naririmbyemo ndetse n'ubuhanga n'umwanya, byose nayitayeho, ndetse n'urukundo rw'igihugu n'urukundo nkunda n'umuyobozi wacu n'abanyarwanda bacu n'akarere mvukamo ndetse n'utundi turere, ndavuga igihugu cyose muri rusange na Afurika. Hanyuma uyu mugabo rero akimara kunyuza amagambo akomeye kuri X ye, abantu bagiye ku mbuga nkoranyambaga, bamwe batangira kumutokinga bavuga ko yagize ishyari, hanyuma abandi bagatangira kugenda bavuga bati ihangane, nk'uko bari bamubwiye bati ihangane, igihe cyawe nikigera ishimwe ryawe uzaribona. Ntabwo bagiye baracyagutekerezaho, ntabwo ari ngombwa ngo bahubuke kuko baracyagutekerezaho ibintu bizima.
hanyuma hari ikindi kintu abantu bagiye babaza cyane bakimara kubona iyi nyandiko, hari abantu banyoreje iyi SMS nari babatumye nkuri iyi nkuru, baratubwira ati ese kwisabira ubufasha byari bikwiye kuri ndandambara, ese nibyo byabigizemo uruhare runini cyangwa njyewe uko mbibona nibyo byabigizemo uruhare runini, kuko iyo ndandambara atari koroza ibyo bari kumugororera byari kumugororerwa haciyemo ikindi gihe kugira ngo batekereze ku bintu binini cyane byo kumugororera bitabanje kubona ko aba ari bubijyamo, aje kuri interinete yandike atokinga mugenzi we, abona ari mu nzu nziza cyane kandi nini irimo amakaro imeze neza cyane yubatse ahantu heza, akabona afite inka, akabona abana be barimo kwigira ubuntu, bakabona abana be barimo kurihirwa na leta. So uyu mugabo rero nibyo byahise bitangira kuvuga we ku giti cye akimara kubona Beata agororewe, uyu mugabo yaravuze ati ese umuntu usanze mu gakino ni gute ahise ngira umubenceri, nireka ariko tubivuga, ni gute ahise ngira umuntu uciriritse biri aho ngaho ku buryo ngewe ntagororerwa. Nibwo yahise ajya ku rukuta rwe rwa X yandika biriya bitekerezo, hanyuma abantu nibwo bagiye bamuvugaho inkuru zitandukanye. Gusa nawe ikindi gihe n'abandi bantu batekereza ibintu nk'ibyandandambara byo kwisabira ubufasha, ntabwo umuntu agiye kugufasha aramubwira ngo mfasha. Hari ubwo umusaba ubufasha wari ubukeneye, ariko iyo wakoze ibintu nka biriya, ibintu bikoreshwa mu makampeni nk'ariya, igihugu kiba kigutekerezaho kuko uri uwabo, ntabwo uri kubona ko batabibonye. Rero icyo nabivugaho, gusa abandi nabo bameze nk'aho babitekerezaga babe baretse leta irabatekereza nk'uko natwe twese dutekereza, kuko ni leta nziza y'abayobozi beza, abaturage turi beza kandi tugomba gufatanya nayo tugakomeza tukareba uko twazamura iterambere ry'igihugu cyacu. So rero ikibanza cya ndandambara giherereye mu karere ka Rubavu iwabo, ari iwabo rwose mu Bugoyi nk'uko nabigarutseho, giherereye mu murenge wa Rubavu, yagerereye mu murenge wa Rubavu mu akagari ka Gikombe mu mudugudu wa Rebero niho giherereye. So rero nagira ngo mbamenyeshe ko ndandambara nawe rero kera kabaye amarira yariraga rwose, yahojejwe, amarira yaramaranye igihe kirekire kubwo mugenzi we yaramaze kugororerwa. So iyi KJN Media, uburyo bwiza bunogeye bwo kubana natwe ntabwo babwiye ni ugukanda subscribe, mwarangiza mugakanda like, mwene mumanura ibitekerezo byanyu hepfo mugire n'icyo mubivugaho kuri uyu ndandambara wanyu. So dukomeze tubane no mu zindi update ziraza kuba zigezweho imbere, ntimucikwe na matop 10 twayagabiye amatopu byose, mbese ubuzima bw'abahanzi mudaheruka, ubuzima bw'ibyamamare mudaheruka, ndetse n'amateka byose twabigabiye kuri NBA Entertainment kuri channel ya kabiri yacu nyuma y'uko iya mbere igize ibibazo. So rero dukomeze tubane no mu zindi update. Ciao ciao, hasta la vista.